Igikorwa ndamuzi. Ubu muzi bivuze iki? Igikorwa ni njyewe ugikoze. Neza mama. Akasha muri iyi minsi intwari zari imaze iminsi yarisha abantu. Imvura isigaye ibyukira ku muryango, none ubu ndakora gutera biragoye, ariko ntacyo. Icya mbere ni ugutera icyangwe, imashini igasa neza, amafaranga araza kuboneka. I Kigali se bujya bwira? Reke ya musore duturanye nimbeke igare, imvura yaguye. Imvura ijya ashaka umwana w'i Kigali, mva kuba afite imashini. Ubu ndagiye njye kurya inoti, usanga n'Imana yagendanye nanjye uyu munsi mu kiraka nayo atari ko burya nkayatora. Yashize none. Cyane ko ibibazo mazemo iminsi ngomba kubishakira igisubizo ari ngewe bivuyeho. Yewe, reka mubwize ukuri, uyu munsi byagoranye, gusa mbonye n'uyu munsi nakuraho icyo nabona icyo ari cyo cyose, kuba nawe uyu munsi ubundi nahita nabireba. Ibipangu ubundi si ugira ngo kuba twabyutse izi ni uko turi bubeho. Njye n'uwo nabona akagare, nabona iki, icyo ndi buhure nacyo icyo ari cyo cyose, ko ubuzima bwa Kigali mwana buba bunagoranye bana, ukabona abantu mwana turi muri Kigali ngo uri uzana ibintu byarenga. Reka twebwe nimba ari uguhiga biba ari uguhiga, iyo ugiye guhiga ntubuze icyo uri bufatishe, ikiguye mu mutego nicyo ufata. Ibyo nyine Urarasa. Ndabyumva nyine, ariko se hano nawe urabona ibihe abantu bigeze, ukwezi kwa 11 mwana biba ari ingume kugira ngo umuntu afatishe. Nta n'ibirenze boy we, nta ibirenze. Aha n'iri tumba riba rimeze nabi rero. Ndabyumva, urumva njyewe muri iyi minsi ibintu byanagoranye uko biri kose ntabwo. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Halo. Warakano. Utajyana nakubonye, utajyana uyatoye nkureba, turagabana. We uriya muntu Ibi byo kunkanga ubyibagirwe. Nonge ntabwo nakurebaga. None harimo angahe kumbwira ngo tuyagabana, wenda nta n'ikintu kirimo? Icyo nzi cyo uriya mugabo agira amafaranga menshi, itaragenda agura amazu n'ibibanza hano, amafaranga bro. Yakuyata se abikubwiye? Ngwino turye umuzigo, nimbanze ndamuhamagara da. Bro, have. Ntabwo wanshika nanjye, ngo naba ndi idage, ahubwo zano ngende nyifashe, zano ninjye ngenda nyibika. Mama, genda gake. Turagabana. Genda gake. Turagabana. Genda gake. Yamuhamagara. Kandi turafatana. Muhamagara. Turafatana. Ngenge kugenda nkugurire imisaka, ntabwo narenza munsi litiro n'ubu wayakoreye se. Ngewe reba ukuntu ndebye, niriwe nde, ubundi se wowe uvuye he ubundi wowe? Nyine se nimba warebye njye, nimba ntarebaga nkubonye nese nkubonye nse. Wetin be this? Wetin be this? Wenda turapasura, mujye mureka ubusambo muri uwo mujyi we. Ubwo nabera parifatani kabisa. Ngewe nari nakwambia nayapangiye ejo mvuye no mu rugo nabiri maze mvuye mu rugo nabibonye ko aya Wayapange nange we urebamo nangahe? Okay, nangahe? Okay, nangahe nyine uzarangahe? Kandi nabyemeye. Nusanga ari 1000 ndagitwara cyose, urakimpa cyose, oya wirebamo, yemeye, nusanga ari 1000 Nutuma ndagitwara. ndakara n'igice cy'icumi ngo wapfa. Ah, ntabwo. Okay, tugende. Tugende. Tugiye kugenda. Paso. Paso turinganize se? Ntabwo nshobora kubyemera, kandi ngiye uhennye muri no mvura ngiye Ariko guhena- nanavuye mu rugo ngiye nabibonye. Umva bro, guhena se ngiye bivuze iki? Niya ntabwo narebaga. Eyawe, kandi hirya eyawe. Ntabyo kureba mutansi utayansimbana. None reka tugende utangura aho ujya imbere. Oya. Basi mbabarira, ujya imbere. Tugenda tu Ariko se ntacyo ubundi reka ngende imbere. Eyawe, ubundi wandetse. Nibyo gukora amajyo wawe. Tugende, okay, nta kibazo, turebe. Eyawe, eyawe, waretse kumpengereza, reka kumpengereza. Njye navuye mu rugo mbizi ko yayataye, yari yanamamaye ko yataye hano ngo ngende nyamutoragurire none Ariko uzi ko ijya kwicuza ko ari njyewe nyikuyemo nkayijabo rikagwa. Reka nkubwire satani, reka nkubwire ntuze we. 200,000 kubera ikiraka. Nka 80 utwara ibyo biri kwa kariwo uyatora. Ngaho reka twihishe nyine, ese tubikore n'abari abantu turebe. Tugende. Nari mfite igare hariya, reka ndirebe yose se. Yisigire, njye nyizera man, njye nyizera. Ndafunyiye. Unyizere, uruhamo uruhamo, zigare paritse hariya, ndizane hanyuma. Tugende, ubanze urizane. Nawe se tugende. turajyana. Urinsigire niba ushaka kureba umuntu uza mbe mfashe. Kigali rwose ni inzara. Ubu ngubu ibi ngatoraguheza amakofi baba 200, bamigiye 5, uko biri kose nanjye ndagatsindira. Naho nari nabona kari ariko abanyonzi b'i Kigali, Mana yanjye, ni ibirahure. Uretse ibwe ngatoraguye ngo za makofi uretse ari rimwe, nanjye ngende shana ibyanga nzajya nkakenyera. Ariko ikibazo se ko twazahura, icyo kibazo. Reka nanjye nkatware, nta n'ibirenze. Tutagabanye. Reka nkubwire, uragoranye wa mugabo we. Nta niko bimeze, tugomba kuyagabana. Kandi uragoranye. Njye nakubwiye ngo amafaranga ariko rero ni na menshi. Okay, reka nkwereke, nari nsize igare hariya, none wanze kunyiza, kandi ntabwo nasiga ikofi. Ubu ni njye wifite, reka ndi boss. Wansigira ikofe ujye ku none ikimenyetso tujya Reka n'ikihe? nkwereke ikiruta byose. Abakire bo ntabwo bazi. Kera bafite ibintu byinshi sha mu makofi yabo. Urampa Ahubwo ikimenyetso. hari noneho reka nkusige ino telefone, ariko naho binkore. Ntabwo. Noneho wowe ntegereza ndebe igare. Ubwo ni mu cyimbo cyo kugira ngo utagira ngo ndayatwara. Nizere kugaruka. Njye ndakwizeye. Ndebe ko yaka. Ahaha, itonde, dore nta nubwo uba uyizi, ndabona umeze nk'umuntu wa kure. Wayibonye? Dore iraka, ntegereza. Tebuke. Wowe reka ahantu njya kukubwira uhagarara aba ariho uhagarara. Ni hano, ntukoremo, ntuyagabanye. Ntutirimuke. Ntuyagabanye, nabonye umubare wawe wagenze kugereranya. Ubundi wowe ni ukuvuga ngo ngende usige telefone yanjye, ariko ni na nziza ko ntajyaga mbibona. Noneho yigumane, ndaje njye kurega nandi paritse hano. Rega niyo mpamvu banjyana ndeba mbambonye. Noneho uriya mukire akoze ubuyuwayi, asiga iki ikofi, avuga reka ni parike hariya kuri abiri, mbanze nzane iki umutungo. Wetebuka nyine, wasanga upfa kutayagabanya, ndagereranya wamba ntayabonye. Wayabonye. 200,000. Uransanga. Bayataye noneho ayataye akubwiye. Uransanga hano. Itonde, reka ndebe igare ryanjye cyaha. Ngo kirahansanga. Mereza igare ryanjye, mereza igare ryanjye, nari ndi paritse hano kandi nsanzwe uri kuhabyina. Mereza igare ryanjye. Ayiwe, ubuse ntaririmo hano? Ngwino undebere, ndeberamo hano, ntabwo ari ukubona. Ayiwe, igare, mereza igare ryanjye ryari riri hano, ni wowe urijyanye, ni wowe ujyanye igare ryari riparitse hano, urumva se? Uriko uragamba iki? Ndimo ndakubwira ngo mpa igare ryanjye ryari riparitse hano, ni wowe rifashe, kuko ndaje nsanga ari wowe uri kuhabyina. Ntabwo ncika, walayi ntabwo ncika, kandi nakubwiza ukuntu. Heya we, winyitarura, heya we. Ngabo basi mfata. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ngaho reka. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Nyine. God have mercy upon us. Igare kugenda, igare igare kugenda, igare ryari riparitse hano, noneho nari ngiye kugira ni amafaranga nyine, riragiye naryo mboneye rifite. Igare. Gupedara, pedale igare, noneho rifite akantu k'inzogeramo hano gutya mu rubavu, ntabwo uribonye? Ntuze we, reka mbwire, njye ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ntiyabamo 100,000. Uriya se ko muzi ko nta kintu aba afite, iriya kofi nta kintu gisangamo. Kanansanga hano. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Pedale, igare, umunyenga. Nanyi yari iparitse hano. Hello. Weya migare ryanjye ntabwo wancika wa mugabo, ntabwo wancika kuko nsanzwe uri kubyinira hano kandi igare ryanjye riparitse hano, ngiye kureba iki amafaranga. Urimo Igare ryanjye. uragambaga. Ah, hariya hari ibuye, hariya niho rya nyuma. Uragambaga iki? Urimo uragamba iki? Ubu se noneho kugamba ndamenya ari ibiki? Kugamba. Urimo uragamba iki? Kugarama, kugarama. Allah! Ubuze kuzigare nawe kumbwira ngo ndimo ndagamba nagirane, ariko ntacyo simfite ikofi. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ntabwo igare ry'40,000 ryaza kwirirwa ritsaza nayatoragura. Ayiwe Mana we! None Mana yanjye, none ndabigenza gute? Ubuzima ndabubamo gute? Oya, nta kintu kirimo. Igare mwana wanyitariyemo we! Ariko Mana we, ayiwe, ukuntu nagurishije ihene zanjye mu cyaro ngo nje kugura ngo igare, nje mu kazi i Kigali, none barantuburiye. Ubu se si bya bindi bambwiye we ngo i Kigali baratubura? Eya we, eya we, ndabigendera. Mama ndamubwira ngo iki we? Eya we, ndagusiga se ubu ndakujyana muze? Basi reka mpfe kukajyana. No. No. Aragi oya, reka ndebe munsi y'iri buye da, ntabwo yanyihishe. Uzi ko ntawe urimo we? Mbuze, mbuze igare, mbuze telefone, mbuze byose, mbuze. Noneho ndarya gute? Ariko ntabwo yaba arenza icyapa kose arimo hano. Sohokamo we, wasohotse mukama telefone yanjye we. Mwese ubu yarenga hano kandi nari manutse hariya ngo mfate igare, yaba arenzemo hano koko? Umva yewe. Jesus! None se harya ntahaheye? Ko habaye hatoya? Oki, reka nyuremo hano. None se nacaye ku muhanda nawubuze? Reka nitahire da. Ngiye gufata akamoto, ngeze hano, naje kabisa. Reka ngera ku kamoto muke mubwira. Umva. Wangeze hano haraguru izuba, ahantu wanjyana niyo wamugeza hano ku igaraje, si ibintu byumvikana, nkahita ngiye mu kazi nyihutisha boss wanjye. None se kuba wihuta, niba wihuta utege moto. Ahantu wangejeje hano kuba bari kumamagara byaganje ukangeza. Njyewe urabona ndenda kugera ku Kinamba, ninangira ngo ngiye subira Nyabugogo. Ngeza Nyabugogo ku igaraje, wongere ugaruke uce amafaranga ushaka, ariko ngeza aho ngiye mwana. Mwana, bamukorera imodoka bajye bari baba batwara, ntabwo ngiye ibyo bindeba. Wangejejeyo wa muntu. Mwana, mvira ku igare. Njye mvuye mu kazi naniwe, urabona imvura yanaguye, none nuwagize aho wiga umbwira ngo ngiye akajya kujya kwikorera akagari mwana. Ubundi nari nabuze uboneka, ubundi nkawe wari kungeza. Genda gatega ihene cyangwa utege bene wanyu. Jesus! Intumbi nka ziri bayatanaga gake, ntacyo utwara.